Ti ateki mboka ye kala basoda ndenge tokei tozongi awa tokomi na kati ya Bukavu. Bukavu yango tokei masa na ngai awa nzela Equateur ekomi pembeni, andondo ekomi likambo ebebi. Ah, Nzambe, likambo ekobima e na pokwa eh, ya biso komata na pokwa te, ya biso ende na tongo. Andondo oza komona ngoya o kaka boye. Nzambe na ngai, tunaenda baba, tunaenda, tunaenda. Merci mama. Beke yango o ngai nakumbaka avion, baavion yango etikali okumba te. O ngai nani oyo yichichi ngoya awa bato kolela jisi awa tokembasala ngai biso oyo na aigle tokomisa tile tile ti to ero tokoma soki ere Nzambe na balala ye. Donc ozomona boye nyonso oyo masala ngai jisi eza nde ya kokamwa. Usiwache uangalie kama kamera yako haitoshe tosha. Uangalie kwanza kama flash yako haitumiki isikuuishi. Mungu Yesu! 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 Papa! Na papa! Yesu! Papa nakuya dai, papa nakuya. N'abasirikare bo muri Republican Guard b'i Kinshasa hari icyo bari gukora iki kabisubize bamutegeza ngo ndi kubeshya umva. Ke wako kule. Uretse Sasa gato. wako wanafanya kazi gani kule? Uretse gato. Kuna kule hao wale basoda wa Burundi Umva hano. Kamata ile hatuoni kwa basoda wako wanakimbia basivile batafani. None ko abasirikare bari gukina biroko, abasivile turakora iki? Si gouvernement yetu sasa haina mabunduki ya None se guverinoma yacu nta mbunda bafitemo? Kule hao wale basoda wa Burundi wako tusaidia kule, wale ba garde républicain wako kule, sasa wako wanafanya kazi gani kule? None se abasirikare b'Abarundi n'aba Republican Guard b'i Kinshasa bo bari gukora iki, barihe kuba? Kuna fro kule. None ko twumva ngo barimo imbere Abarundi ni danger, barihe, bari gukora iki? Wakati yenyewe basoda wako wanakimbia. None se ko abasirikare bari kwirukanka kuri front, Abarundi n'abajepe b'i Kinshasa barihe, ko batubwiye ko bagiye kuri front? Wa Burundi abatusaidie. Abasirikare b'Uburundi ko batari kudufasha? Bani abatusaidie basadiki. None se uretse gato. Ni hatari. Hatari. Ni hatari ile Bukavu ile kusa vile banaweza ikamata ile. Iyi ni comedy, ndabarahiye ngo dufate umbakora, ariko uretse kubwiza ukuri Godfather arasobanuye byinshi, ibi ni akasamutwe urumva. Ahangaha noneho nibwo nemeye ko Neva ari umukomedi, niyo nemeye ko abatipe ni akasamutwe. Uva hano. Tuone kwa basoda wako wanakimbia basivile batafani. None ko abasirikare bari kwirukanka, abasivile barakora iki? Bukavu yavuyemo. Si gouvernement yetu sasa haina mabunduki ya None se guverinoma yacu yo za mbunda ifite? Kule hao wale basoda wa Burundi wako tusaidia kule, wale ba garde républicain wako kule, sasa wako wanafanya kazi gani kule? None se abasirikare b'Abarundi n'abasirikare ba Republican Guard bo barihe, bari gukora iki iyo hirya? Unasikia wako na fro kule. Twumva ngo bari kurwana iyo hirya ngo babiciye. Wakati yenyewe basoda wako wanakimbia. None abandi turi kubona bari kwirukanka akabuno mpamaguru. Wale ba Burundi abatusaidie, bani abatusaidie basadiki. Banakuya Uvira. None abasirikare b'Uburundi ntibari kudufasha, SADC ntiri kudufasha, barihe? Reka tugende noneho. Urumva nababwiye ko twe tugomba kujya imbere mbere gato ko turi abasoda, iby'abasirikari ibyo gufata ibyo ntibitureba, ahubwo twebwe tujya imbere mu baturage. Ni radiyo runwa, twe tuba turi imbere. Situation aho bataragera byifashe bite? Banakuya Uvira, banakuya Uvira. Ubu tumaze kugera Uvira, bati ebana abambere batangiye kugera Uvira, Bukavu, ariko se wahasigara wowe, wahava waba uhari? So mwabyumvishe ibiri kubera mu mujyi wa Bukavu, ariko uri kumva ko tutangiye kwinjira imbere gatoya muri Uvira, aho ngo situation imeze gute? Mwabyumvishe. So gahunda ni uko imeze, gahunda ni uko imeze already. Kavumu tayari bitaga kuva, aravuze ati umva kambakubita ikintu bita isasu paka. So ahangaha tuvuyeyo, izindi video zo ndabona ibindi byo byamaze kugera kuri ntuza, byamaze kugera kuri ntuza, kuri platforms z'abantu. Ibindi byose mfite ndabona mwabibonye, ni aya mavideo. Ibi ngibi ni iby'abasirikare. Mbega ikibuga cy'indege cya Kavumu kabisa. Oya, ibi ngibi byo kugira ngo mwabibonye, ibi ngibi byo ntabwo biri necessary, urumva? Reka tugaruke i Bukavu, mva. Basoda yetu wanakimbia. Wanakimbia nyine. Baba pamoja na banani pamoja na bazalendo wote banabalibérer. Ati abasirikari bose n'abazarendo bose bari kwirukanka. Eh, asiogope. Piga tunakatala waka. Murayisiga. Mungu tu abalinde. Ah, mbasha yewe. Na humu mlikuwa bamingi. Muri kwa bamingi. Ati wa musekirite bavanamo ubwo bwenda bwa sekirite, buvanemo, wambare civil, umuturage usanzwe, genda uhindure iyo myenda. Ndashaka mwumve, ati bure bujya babana bwacha bunafuye, ni ukuvuga ngo abazarendo no mama wae, ndapfuye, ndapfuye, yoka wa yoka yoka. Narababwiye ngo what you need, it's the info. Ukeneye amakuru kurusha ibindi bibaho, kuko uriho kubera amakuru. Maître Jado, listen here. Ati turimo kwirukanka twerekeye i Bukavu, nta mahitamo dufite, nta mahitamo dufite. Kugeza tugezeyo buhoro buhoro turaza kugerayo. Bari kwiruka n'amaguru, bari kugenda n'amaguru. Umutima n'ubushake bwo kurwanira iki gihugu birahari, ariko umva, umutima n'ubushake bwo kurwanira kino gihugu urahari, ariko yoka mystic four, ni ukuvuga ngo ibyago cyangwa dangereux four bapitiwa na M23 baza dangereux ya loko mususu akosaka na bango te. Imana izafasha abo bayobozi bacu bari gukora umwanda cyangwa bazosara ba avantire bari gukora ibintu bidasobanutse. Ndashaka kubwira umusirikare wa leta, uyu ni umusirikare wa leta, aravuze nzamba kosunga bakonzi baosala ba avantire Rwanda. Imana igire ifashe abo bayobozi bari gukora uwo mwanda cyangwa bari gukora ibidakwiye, abayobozi be. Imana ifashe cyangwa Imana igire yifashishwe turigende, Imana ifashe abayobozi bari gukora ibisa n'umwana cyangwa bakora ubwo bugoryi bukorwa. Aho ntabwo ndajya mu cyanzanye, sinatangira story yanzanye. Twebwe turigendeye, bazasigare baganira bose nk'abayobozi bafite ibyo bapfa, bazagane, twe turagiye. Inyuma hasigaye ari ko tubona narasobanuye. Inyuma hasigaye ari aha M23. Mama sotoke. Aha arimo kuva muri Bukavu, ati tuvuye Kavumu tuzokende na Bukavu. Ariko se ko tuyisigiye mu vetura, arimo kudusanga naho i Bukavu, niba turi buyigane he, niba turi bujye he? Umva. Imana idufashe. Ebele badaye tokozwa même bacorps na bango te. Abenshi muri twe bapfuye, ntidushobora no kubahamagara ngo tubabone. Epesa pasi. Biteye agahinda. Soda azwa prime. Umusirikare nta mushahara, bise bikatika. Iyi ni ingabo ya leta, iyi ni ingabo ya leta, sinzi muri kubyumva. Baba kwa essence hapa, kwa essence saa hii, kitu kwa essence saa hii. Na basoda banatoka sana. Na ba blessé ndio walianza ile masubuhi. Ndio walianza toka kwa pia wengine ba petit ba moya manake wanavula mateni. Biko habana hata hata bunduki hata mwa bana. Baba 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 baba, turi hano kuri essence, baraza ari benshi, bari kwiruka, abana bari kuvanamo amateni, bari kwiruka. Ahangaha turi muri Bukavu. Ufite nicyo dutanga inkuru cyo tujya imbere gato, imbere y'ibihe turebe. Urumva twebwe ntabwo turi abasirikari, ntabwo dushobora kubreakinga inkuru za gisirikare, ntabwo turi abasoda, tuko kutere. Twebwe icyo dukora tuko kukote avance mu baturage, twumve mu baturage banaonaye, mu baturage bari imbere nibo baba bafite ibibazo kurusha ukuntu ab'inyuma ahantu M23 bafashe haba hari umutekano ntaribi. Ariko noneho muri aba b'inyuma urumva Bukavu, Kavumu yavuyemo, reka tujye Bukavu turebe ngo Bukavu byifashe bite. Umva i Bukavu mu mujyi rero. Baba kwa essence hapa, kwa essence saa hii. Baba baba, ahangaha kuri essence, kuri essence, abantu bazi kuri essence Bukavu bari kumva ibyo ari byo. Ahangaha kuri essence, kuri essence, Kwa essence saa hii. Na basoda banatoka sana. Na abasirikare bari kuvamo biruka cyane. blessé ndio walianza ile masubuhi. Ndio walianza toka kwa pia wengine ba petit ba moya manake wanavula mateni. Biko Byatangiye mu gitondo baza bamwe bamwe, hari abandi bana bari kuza abasirikare bakavanamo uniform bakajugunya, hata hata bunduki hata mwa bana. Nta n'imbunda n'imwe bafite, bari sinzi iyo bazisize. Banaanza kama magari abayote kwa hivyo naenda abayote kama Bukavu ndio kwa hivyo abayote kama naenda Uvira kwanza tu tutura tafuta gari za Uvira. Bro, reka nkubwize ukuri, Gisegeti buriya navuze uvuga ngo Perezida Kagame yaravuze ejo bundi, aravuga ngo niba ushaka intambara uzambaze, niba ushaka kumenya intambara uzambaze, if you would wanna know, you wanna know something about war, ask me. Ni ukuvuga ngo hano ndashaka mutege amatwi mwumve abatipe bameparangana. Abayote kwa hivyo naenda abayote kama Bukavu ndio kwa hivyo abayote ntabwo bazi iyo bari kujya, ntibazi niba bari i Bukavu, ntibazi aho bari, bari gusaba ngo imodoka zijye Uvira.